Yesu ashimwe. Turabakiriye mu izina rya Yesu, mwebwe mudukurikiye kuri MTV. Reka Yesu abaduhera umugisha kandi Yesu akomeze abahezagire. Mwebwe inshuti zacu ziri mu Burundi, abari mu Rwanda, abari muri Kenya, Tanzania, Uganda, abari mu bihugu bya Aziya, abari mu bihugu by'Abarabu, turabashuhuje. Yesu abaduhera umugisha. Nk'uko mubibona rero, hano turi n'ababyeyi beza, ababyeyi bahamagawe na Yesu mu muhamagaro uteye ubwoba. Ni ababyeyi baje kutuganiriza ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe mubimenyereye. Ni abashyitsi, ni abatumirwa bacu. Baratangira batwibwira. Turahera kuri aho haraguru. Nitwa Kubwimana Liliane, ndi umumama w'abana batanu, nsengera muri Church of God, nkunda Imana n'abantu bayo, ndi umuvugabutumwa, ibindi Yesu aduhana umugisha. Reka dukurikizeho uriya wa kabiri wo hagati, nawe atwibwire. Nitwa Bantegere Dativa, ndi umubyeyi, umutware yaratashye, ndi kumwe n'abana, Yesu aduhana umugisha, nsengera muri ADEPR. Reka dukurikizeho uriya wa nyuma ukurikiraho. Yitwa Nyiramana Marita, ndi umumama w'abana babiri n'umutware umwe, nsengera muri Elishadayi Gahanga, ibindi Imana iduhana umugisha. Nk'uko mubumva rero, ntabwo bakiri abashyitsi, babaye abasangwa. Yesu aduhana umugisha. Nawe udukurikiye, Yesu aguhereza umugisha. Turabakiriye mu izina rya Yesu. Ariko mbere y'uko tubakira, reka dusabe uriya wo haraguru adufashe mu isengesho rigufi ryo gutangiza ikiganiro. Turagushimiye Yesu Kirisito, tugushimiye neza no gukunda kwawe, tugushimiye imbabazi zawe nyinshi, tugushimiye ko waturinze iyo twaturutse ndetse n'aho twanyuze, tugushimiye Mwami yuko waduteranyirije ahangaha, ntuhabwe icyubahiro. Aya masaha rero Kirisito, tugiye kukuvugira. Mana, twemerere utwambike imbaraga zawe, twemerere uduhereze umugisha wawe, twemerere udukore ku maso, twemerere uducanire cyane, mavuta yawe atugaragareho, ubudahangarwa bwawe butubeho. Mana, buri gahunda yose igiye kuvugirwa ahangaha, ntaba ari twe, ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Amen. Uri mwiza Mesiya. Kuvuga ibyawe biraryoha, ndetse no kugendana nawe ni byiza, biraryoha. Mana we, ni umunyenga. Niyo mpamvu tukwinginze kugira ngo Mwami wururuke ubane natwe, utwiteho, utugirire neza, imbaraga zawe ziduhangeho, ubudahangarwa bwawe butubeho. Dutumiye Mwuka Wera aha hantu, dutumiye Imana y'imbaraga n'utware. Ayiwe, duheje imbaraga z'ikuzimu turi aha hantu mu izina rya Yesu. Duheje imbaraga zose zatuma izina ryawe ritukwa, turaziheshe mu izina rya Yesu. Duhamagaye Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Bigaragara aha hantu, bigaragare ku bantu, bigaragare ku batwumva ndetse n'abadukurikiye. Turabatumiriye imbaraga z'Imana kugira ngo zururuke zibane n'abatwumva. Amen. Urakoze Yesu, urakoze kuko ubyumvishe kandi ukaba wumvise gusenga. Ngaho rero biduhane n'abatwumva bose mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Turabakiriye rero babyeyi, mugezeho icyo Uwiteka bashyize ku mutima, mukibwire abantu baduteze amatwi n'abarimo batureba kuri kamera zacu. Tubakiriye mu izina rya Yesu mu mavuta Uwiteka yabahaye. Nde watubuza guhimbaza Imana? Imirimo yakoze iratangaje. Ninde watubuza, ninde watubuza guhimbaza Imana? Imirimo yakoze iratangaje. Ninde watubuza, ninde watubuza guhimbaza Imana? Imirimo yakoze iratangaje. Yemeye gutanga, yemeye gutanga umwana we Yesu, atubera igitambo gikwiriye. Yemeye gutanga, yemeye gutanga umwana we Yesu, atubera igitambo gikwiriye. Ubwo atagipfuye. Yesu nashimwe. Amina. Mwene data, Imana imuhe umugisha. Amina. Mukomereze amaboko mu izina rya Yesu. Amina. Reka twumve ijambo ry'Imana riri muri Zaburi ya 24, umurongo waho wa mbere avuga ngo: "Isi n'ibiyuzuye n'iby'Uwiteka, isi n'abayirimo, kuko ari we wabiremye ku nyanja, yayiremesheje amazi menshi." Imana itugirire neza. Amina. Aleluya. Amina. Aleluya. Amina. Imana iravuze mu ijambo ryayo ngo isi n'ibiyuzuye n'iby'Uwiteka. Aleluya. Amina. Amafaranga ni ay'Uwiteka, abagabo ni ab'Uwiteka, ubuzima ni ubw'Uwiteka, mbese ibintu byose biri mu isi n'Uwiteka wabiremye. Haleluya. Amina. Noneho n'abantu n'Uwiteka wabaremye. Haleluya. Amina. Nta na rimwe uzabona Imana ihagaze ku isi, ahubwo Imana ikorera mu bantu kujya gukora igitangaza cyawe. Haleluya. Amina. Imana iguha umugisha ukoresheje mu bantu kugira guha umugisha wawe. Amina. Haleluya. Imana iba yarakubwiye izakoreshwa na guha inzu. Haleluya. Isi n'ibiyuzuye n'iby'Uwiteka, n'abayirimo ni Uwiteka wabaremye, abakomeye n'aboroheje ni Uwiteka wabaremye. Haleluya. Amina. Imana itugire neza. Amina. Imana niyo izaguha inzu, izaguha umugisha, izakoresha abantu. Niba umwana waziga, izakoresha abantu. Haleluya. Amina. Kugira ngo ubone umugisha Imana yagusezeranyije, uzaca mu bantu. Nta n'imwe uzabona Imana ihagarara ku isi cyangwa ihagaze ku bicu ibyo ngo nguhaye amafaranga. Haleluya. Amina. Ahubwo Imana ikoresha muri twebwe yaremye, Ikoresha tukabona imigisha Imana yagize gute, yavuganye natwe. Yavuganye. Haleluya. Amen. Ngo ineza y'umuntu iyo imutera gukundwa, Amen. ugera tukayisanga aho igiye. Imana tugire neza. Amen. Imana ishaka ko tugeza mu mitima yacu uko umushyitsi awusanga imbere. Haleluya. Amen. Imana ishaka ko dukunda nuko nayo yadukunze. Haleluya, haleluya. Amen. Kuko Imana yo ni umutabazi kandi ni umurengezi. Imana nishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Rero duhe umwanya imitima yacu Imana ikorera muri twebwe, iture muri twebwe, ivugira muri twebwe, igendera muri twebwe, ikorana natwe iby'ubutwari mu izina rya Yesu Kirisito. Biravuga ngo muzi ko ntabikora mubere iki urubanza. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana nitugirire neza. Amen. Ubwoba ni ubw'iki twese yavuye mu gituro? Ubwoba bushire. Niba isi abizuye ari Uwiteka, akaba wabiremye, noneho wabaremye, ubwoba ni ubw'iki? Ntabwo. Ubwoba nibushira, Yesu yavuye mu gituro. Imana Amen. itugirire neza. Haleluya. Amen. Kandi Yesu afite iwazatujyanayo. Haleluya. Amen. Imana dufitiye ubutunzi butabora. Imana tugire neza. Yesu Haleluya. ashimwe. Haleluya. Imana ihimbaze. Imana yatubikiye ubugingo buhoraho. Haleluya. Haleluya. Amen. Mureke tuyishakishe umwete n'umutima wacu yose, Imana izatugirira neza. Neza. Twivomera amazi azadutunga mu gihe cyo gukorwa cyacu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Buriya ngo niba waravomye, zigama ayo mazi yawe. Haleluya. Amen. Ijambo rirambwira ngo muno mu ntore izongera itoranye. Haleluya. Amen. Imana nitugirire neza, Amen. kandi bimenyekane ko ari Uwiteka wavuganye natwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nigera mu gihugu cyacu bimenyekane, nigera ku munsi w'amatora bimenyekane, nigera mu matora bimenyekane, nigera mu bakozi bo mu rugo bari kurenganwa bimenyekane ko ari Uwiteka. Bimenyekane. Haleluya, haleluya. Amen. Imana yacu ize kwivuga. Haleluya. Hari abantu bari kurengana, Imana ize kurenganura. Imana itugire neza. Hari abantu babuze uburenganzira, Imana ize uburenganzira. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amen. Imana irambwiye ngo abakozi bo mu rugo Imana ije kubaburanira. Amen. Haleluya. Kuko ngo Haleluya. bararenganirwa, bafataho ijambo, barasuzugurwa, ariko Imana ivuga yarangije kubarenganura. Amen. Imana yacu nishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Ngo ntabwo izabura gutabara intore zitakira ku manywa na nijoro. Ntabwo Imana ngo izazirengagiza. Kandi imfura yishimira n'abera bo mu isi. Amen. Haleluya. Niba Amen. Imana ikwishimira, uzabaryaho imitsima. Amen. Imana itugirire neza. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Biravuga ngo rinda umutima wawe, kuko byose birindwa, kuko ibyo byumva nawe bikomoka. Mugabo, rinda umutima wawe. Mubyeyi, rinda umutima wawe. Mukobwa, rinda umutima wawe. Musore, rinda umutima wawe. Pastor, rinda umutima wawe. Muhanuzi, rinda umutima wawe. Amen. Haleluya. Kuko iby'ubugingo niho bikomoka. Dotaya zevone kirere bodotaya. Imana ishaka ko turinda ubugingo bwacu. Amen. Haleluya. Tukumvira amategeko y'Imana, nibwo tuzabona umugisha w'Imana. Tugakora ibyo Imana ishaka, nibwo tuzabona umugisha w'Imana. Ngo twirinde igomwa. Imana tugire neza. Amen. Haleluya. Tureke ibyaha n'ibisa nabyo, N'ibisa nabyo. Imana izatugira neza. Haleluya. Tureke ubusambanyi, tureke kurogana, tureke amagambo yo gusebanya, tureke amashyari, tureke uburyarya. Imana nibwo izatugirira neza. Imana yacu niyamamare. Hari abantu bari kurega abandi ibinyoma kandi bababeshyera. Imana irambwiye ngo iraje, kuko ngo uri kubarenganya, ariko Imana irahagurutse, iraje, ije kuburanira umuntu uri kurenganwa. Imana nitugire neza. Umuntu wanyazwe ibintu by'Imana ije kumurenganura. Haleluya, haleluya. Imana ije guhemba no guhana inkozi z'ibibi. Amen. Imana nitugire neza. Imana ije mu matorero. Imana nitugire neza. Haleluya. Amen. Ababikora babikunze aribo bazagororerwa. yatanze. Mana yacu niyubahwe. Amen. Mana yacu ni nyakubahwa. Yes. Mana yacu irera izabana n'abera. Amen. Mana yacu ni inyangamugayo. Yes. Mana yacu ni urukundo. Amen. Rebone kira dota Habwa Yozefu. icyubahiro Mana yacu Yesu. niganze. Hallelujah. Imana nuyemera mu mutima wawe izabana nawe. Amen. Nuyakira mu mutima wawe izagerana nawe. Nuyakira izagera nawe, izakurengera, Amen. izakurwanira. Amen. Ariko nimuntera umugongo, nanjye nzabatera umugongo, niko ijambo ry'Imana rivuga. Yego. Mana tugire neza. Amen. Haleluya. Amen. Ni Yesu ufite urufunguzo rw'ibizaba. Yego. Haleluya. Imana yacu niganze. Amen. Umuntu uzemerera Imana, waba uri umugabo, waba ukomeye cyangwa woroheje, Imana izabana nawe. Yego. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana itugire neza. Amen. Biravuga ngo nimuntanya nzabata, ariko nimugwa nzabana namwe. Haleluya. Kuri inyuma Yesu. Imana yacu niyamamaye. Tuzagukorera. Haleluya. Amina. Hanyuma Matayo 7 umurongo wa 8, 7:7 yavuze ngo: "Musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomanga muzakingurirwa." Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Kuko umuntu wese usaba ahabwa. Yego. Imana itugire neza. Amen. N'ushatse wese abona, Yego. ukomanga agakingurirwa. Imana itugire neza. Amen. Aya niyo magambo Imana yambwiye ngo mbabwire. Haleluya. Ni Matayo 7 umurongo wa 7 kugeza ku wa 8. Haleluya. Ngo musabe muzahabwa, musabe ubugingo muzabuhabwa. Haleluya. Imana itugire neza. Amen. Nusaba ubugingo uzabuhabwa. Yego. Nusaba kurengera, Imana izakurengera. Izakurengera. Haleluya. Amen. Musabe muzahabwa, Haleluya. mushaka muzabona, Yego. mukomanga muzakingurirwa. Amen. Kubera ko nta muntu waca imbere y'Imana ngo atahe amara gusa. Amen. Haleluya. Amen. Nusaba ubugingo uri umugabo, Imana izabuguha. Haleluya. Nusaba ubugingo uri umukoresha, uzabubona. Amen. Imana itugire neza. Nusaba ubugingo uri umukozi w'umugo, uzabubona. Nusaba umugisha uri umugaragu, uzabubona. Yes. Haleluya. Amen. Musabe muzahabwa. Yes. Haleluya. Wikoreze Uwiteka amaganya yawe yose, Amen. mwikorere rwawe rwose ko ruzarusohoza amahoro. Imana nitugire neza. Amen. Kristo ajya kwima ingoma. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana yacu ize kwivuga. Haleluya. Imana itugire neza. Wivuga Kandi na Imana ize Kristo Yesu. gutabara abantu bayo. Amen. Haleluya. Wivuga Ni na Imana ije gukura Kristo. abantu mu butayu babanye n'Imana. Yego, Abantu Yesu. basenze Imana iby'ukuri, ni Yego. Imana ije kubaruhura. Yego. Haleluya. Ngo ni Imana itabeshya, ntabwo inegurizwa izuba. Ni Imana y'inyangamugayo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana iravuga ngo kuzimu hariho n'ijuru ririho. Aho uhitamo ko ushaka kugera aho wakubona ariho ujya. Haleluya. Amen. Nuhitamo ijuru uzarijyamo, uhitamo kuzimu uzajyayo. Imana tugire neza. Ikuzimu hariyo n'ijuru rirahari. Mana we, duhisemo Umugabane wawe nawo ijuru. uzawuhitamo. Imana tugire neza. Amen. Nuhitamo ubugingo uzabubona, nuhitamo gupfa uzapfana ibyaha byawe. Haleluya. Amen. Imana tugire neza. Amina. Nushaka tujyane Babuloni uzo tujyane, nutabishaka ngo ubyihorere. Haleluya. Haleluya. Ariko nugira ishyaka ry'ibyiza, Imana izagushyigikira. Amen. Imana yacu nishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Ni Imana irwana ikanesha, ni Imana, ni umukozi w'umuhanga, ni Imana y'urukundo rwinshi, ni Imana yuzuye imbabazi, ni Imana y'amasezerano, ni Imana itajya ibeshya, ni Imana yimika, ikura abami ku ngoma ikimika abandi. Himbaza. Haleluya. Nubu Imana ije kwimika rebone kire dota ya zebo. Imana ije kwimika abahanuzi b'ukuri. Yego. Imana itugire neza. Haleluya. Amen. Imana ije kwimika abahanuzi b'ukuri ari umwuka w'Imana, batabeshya Imana, batayiryarya. Imana itugire neza. Amen. Muri iki kinyejana Imana ije kwimika. Haleluya. Amen. Hari abo Imana igiye kusigira akabarore, abantu bagenda baryarya Imana, bayibeshyera, abo ngabo Imana ije kubanika. Imana itugire neza. Haleluya. Ariko umuntu wikomeje ku Mana, umuntu wanambye ku Mana nk'uko Rusi yanambye kuri Nawomi, uwo nguwo agiye guhabwa umugisha n'Uwiteka. Haleluya. Agiye kubona ingorane, agiye kubona ibyo byo gukorera Imana. Yego. Haleluya. Amen. Imana itugirire neza. Amen. Haleluya. Amen. Muri ibyo ijambo ngo nzaririmba igitangaza Yesu Umwami yakoze Yego. ndi kumwe n'aba mu ijuru. Imana itugirire neza. Amen. Haleluya. Amen. Yitwa Niyamuka, niryo zina ryayo. Yego. Imana nishimwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Ni Imana y'urukundo. Yego. Nuyemere izabana nawe, nuyemere izakorana nawe, nuyemere izavugira muri wowe, izaturana nawe. Amen. Haleluya. Amen. Nuyemere izakwicira umurozi ukuroga. Yego. Imana itugirire neza. Nuyemere ikatura amazi yica umwanzi wawe, Karibu. izakubesha no mu buzima bwawe, kubera ko wayemera mu mutima wawe agatura muri wowe. Amen. Haleluya. Iravuga ngo muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. Yego. Imana tugire neza. Haleluya. Mbese uri inshuti y'Imana, wa mugabo we? Uri inshuti y'Imana, wa mubyeyi we? Yego. Wa musore, uri inshuti y'Imana? Uri inshuti Wa muhanuzi, uri inshuti y'Imana? Imana tugire neza. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Biravuga ngo nimwumve ijwi ryanjye, ntimwinangire imitima. Imana itugirire neza. Amina. Haleluya. Amina. Ni igihe cyo guhemba no guhana. Amina. Imana niganze imitima yacu. Amina. Haleluya. Yesu naduhana umugisha. Amina. Ayo niyo magambo numvaga twaganiraho, numvaga Imana se ku mutima wanjye. Imana yacu niganze, Imana yacu niyamamare, nibaha umugisha, nuyemerera izabana nawe. Yesu nabaha umugisha mu izina rya Yesu, amen. Urakoze Mana, agira neza. Urakoze kubwo kuduhugura. Uratubwiye ngo tukumvire rwose kandi dufate igihe cyo kugucira bugufi, natwe tugenze nk'uko ubishaka. Turakwemereye nk'uko ijambo ryawe ribidusaba, utwemerere natwe udufate amaboko kandi uturindishe ubuntu bwawe. Imbaraga zawe n'ubudahangarwa bitubeho, bigere ku bantu bumvishe iri jambo mu izina rya Yesu. Ihindure imitima y'Abanyarwanda mu izina rya Yesu, ihindure abababaye mu izina rya Yesu, ryubake abakomeretse mu izina rya Yesu, rihindure imitima y'ibyishyira hejuru mu izina rya Yesu, riburanire abarengana mu izina rya Yesu. Iri jambo uwarigeraho wese abohoke. Turaritumye mu izina rya Yesu kugira ngo Mana rihekeze, imbaraga zawe ziriherekeze. Urakoze Yesu, kuko twamenye neza ko utajya uvugira ubusa. Ngaho rero ganza mu mitima y'abagose iki gihugu. Urakoze Mwami, mu mitima y'abatwumva. Urakoze Yesu, mu mitima y'abadukurikiye. Urakoze bari mu mahanga ndetse n'abari mu Rwanda. Urakoze yuko hari icyo ukoze. Urakoze kuje Mana, urakoze, urakoze kuje kuvura indwara zananiranye. Mana, mu badukurikiye, urakoze yuko uje kugera ku babyeyi bafite intimba. Urakoze Yesu yuko uje kugera ku bantu bawe Mwami bafite imibabaro. Urakoze yuko uje gusana ingo. Urakoze Kristo yuko uje kubakira ababyeyi. Urakoze Kristo yuko uje guhindura ibyanze guhinduka mu bantu bawe. Urakoze Kristo yuko ugarutse mu matorero. Turagushimye kubwo ibyo ukoze, tugushimiye n'ibyo uzakora. Ngaho nukomeze uhimbazwe, cyubahiro n'ikibi cyawe mu isi no mu ijuru. Nta wundi tuzubaha usibye wowe Kristo. Amina. Reka dushimire Imana ibanye natwe mu kiganiro. Mwebwe mudukurikiye mutarakora subscribe, mukande kuri subscribe. Mwumvishije bano babyeyi, ni ababyeyi batumwe n'Imana kuza kutuganiriza ijambo ry'Imana. Njye mukomeza kumva kuri mikoro ni Emmanuel, cyangwa unyite Emi, uko ushaka unyite uko nguko. Rero ntabwo napfa kubarekura gutyo. Hari abantu badukurikiye baba baryamye mu bitaro, abandi baryamye mu rugo. Hari abantu bafite karande z'ibyaha zabafashe, mbese aravuga ati: "Ndumva ashaka gusenga nkumva mbohokeye mu maboko y'Uwiteka, ndumva ashaka kureba mu maso h'Uwiteka," ariko yabuze imbaraga cyangwa se umuntu wamufata ukuboko. Ngo Simoni Petero ngo yageze aho Yesu yari ageze aho ananiwe, ngo ntabwo yari amuzi, nta nubwo bari baziranye, ariko aravuga, baramubwira ati: "Vayo utware uyu musaraba." Aremera, afata umusaraba awikorerera Yesu. Hari abantu bakeneye abantu babafasha kwikorera imisaraba bafite, byanga byakunda. Kandi mu byo wahamagariwe, wahamagariwe kwikorera imisaraba y'abandi. Ni cyo agakiza gasobanuye. Hari abantu barwaye rero, hari abantu bifuza kuva mu byaha, hari abifuza kwambara izindi mbaraga z'umwuka w'Imana. Haleluya. Aba bantu ni weho bashakaho igisubizo cyo guhura n'Uwiteka. Amina. Fasha muri aka kanya, umfashe dusengere umuntu wese urwaye n'umuntu wese ushaka imbaraga y'Imana akimuvana muri karande z'ibyaha. Reka twifashije uyu mumama wo hagati mu isengesho, asengere bano bantu, aboherezeho imbaraga z'Imana zibavane mu bitaro, abandi zibavane mu byaha, kuko nicyo twahamagariwe. Muri byarembye ngo mugende mu misozi mubabwire ibya Yesu. Turakwakiriye mu izina rya Yesu. Uri Imana ishobora byose, uritangira ukaba n'iherezo. Oh haleluya papa. Uri Alufa na Omega. Izina ryawe nirihabwe Tugufite icyubahiro. ntabwo twifuza. Haleluya, mucunguzi Ntabwo wacu. uzatinda ku buzima Nta nubwo bw'abakwiriye. uzaceceka. Aya masaha ndaguhamagaye. Haleluya. Tugushimira urukundo rwawe. Haleluya. Tugushimiye imbabazi zawe. Haleluya. Tugushimiye kugira neza kwawe. Haleluya. Turavuze ngo nuwamamare. Izina ryawe ryamamare. Haleluya. Mu Uyu bitaro munsi Mana. baruzi muri gahunda yawe. Amen. Abari Uyu munsi munsi barawutega muri y'ibyaha. gahunda yawe Mana. Haleluya, Uciye Yesu. bugufi imbere y'amaso. maso yawe. Haleluya, Ijambo Yesu. ryawe natwe waratuzuye, Mwami, Ni ukuri, Yesu. kuko twari dufite ibyaha n'ibicumuro byacu. Haleluya. Tugira imbabazi n'impuhwe mahana. Haleluya. Udukura amagara menshi y'abanyabyaha. Haleluya. Uradutanyura twiyegeze turi ababyeyi tungana gutya. Oh, haleluya. Kubw'imbabazi n'urukundo rwawe uturinde umujinya wa Satani. Haleluya. Sengera abantu bakeneye gukizwa, Mana. Amen. Hari abasore barushya bakora mu byaha by'ubusambanyi. Oh, imbaraga zawe, Mana, zibasaga mu isayo y'ibyaha. Ibyaha by'ubutinganyi. Ububasha bwawe, Mana, bubasaga mu isayo y'ibyaha. Imbaraga zawe, Mana, zibasaga mu isayo y'ibyaha. Umwuka w'uburara, umwuka w'ubusinzi, umwuka w'urumogi, mu izina rya Yesu Kristo, izi mbaraga za karande. Mu izina rya Yesu. Ubuzima bwawe, mu izina rya Yesu Kristo, Mana, cyo bugufi ibirenge byawe, ngaho ubahindure, Mana. Imbaraga zawe zibamanukire, mwuka nabamanukire, mu izina rya Yesu Kristo. Sengera ababyeyi, Uwiteka Imana, wahaye ngo, Mwami, bakwadita umwuka wo kunyurwa, Mana, bakure amara y'ubusambanyi, bakure mu gucinywa kw'abagabo babo, kuraho izi mbaraga zibananiza, mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwuka wavuye kuzimu, umwuka uri kuzerera, Mana, ndakubita hasi umwuka w'abadayimoni mu bisaziro za Farawo, mu izina rya Kristo Yesu. Biroshe mu nyanja kumwe n'amazuku, aya masereka byose bikumvire, Mana, bakureho ingoyi z'ibyaha, bari n'umujinya wa Satani, Mana, nubabahora, Uwiteka. Hari imigozi y'ibyaha ibaboshe, Mana, nuyibakureho mu izina rya Yesu. Bagira imbabazi n'urukundo rwawe, erega urera uzabana n'abera, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, Uwiteka. Ngaho nubagarukeho, Kristo, mwuka w'Imana nabamanukire. Abari mu bitaro barwaye, Mana, hariho abakoze impanuka, abarwaye imyijima, abarwaye kanseri, abarwaye impyiko, Uwiteka, barwaye diyabete, nubakize, Mana, mu izina rya Kristo Yesu. Nubagarukeho, Mana, kubw'imbabazi zawe, kubw'urukundo rwawe, nubakandakande antibare mu ijuru nibabeho, mu izina rya Yesu Kristo. Nubabere dogiteri debone kire dotarazevo, nubakandakande, Kristo, babe bazima, Mwami Mana, nubunamure mu burwayi kugira ngo bagukore bagushime. Hari ibihugu bahize, Mana, babasha kwihigura. Uwiteka, urakoze kubahagazeho, urakoze kubarengeye, urakoze kubazuye, Mwami, nuhabwe icyubahiro. Ndagushimye, Uwiteka, nuhabwe icyubahiro mu izina rya Kristo Yesu Mwami wacu, amen. Reka tubashimire mwebwe mwabanye natwe mu kiganiro mu ijambo ry'Imana n'iryo sanamitima. Aba babyeyi, nk'uko mwabyumvishije, ni ababyeyi bari mu mavuta y'Uwiteka Imana, bari bitabye umuhamagaro w'Imana. Hari icyo bari baje kuvuga ku buzima bwawe, hari icyo bari baje gutegeka ku buzima bwawe, hari indwara yananiranye ku buzima bwawe bategekaga, niko Imana yabohereje. Hari ibyananiranye, hari urugo rwubatse ku musenyi bari baje gutegeka. Reka Yesu yamamare ku buzima bwabo kubw'ijambo ry'Imana yabatumye hano kuri izi kamera. Iri jambo ry'Imana riratambuka, nta muntu utarireba. Igihugu cyose waba urimo, uri Umunyarwanda cyangwa uri Umurundi, icyo nzi cyo nuko iri jambo ry'Imana rikugeraho. Wowe utarakora subscribe, ukora subscribe, ukore share n'abandi bose bumve ijambo ry'Imana, hanyuma uraba wamamaje ijambo ry'Imana. Yesu akumpera umugisha. Shalom, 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 shalom. Turabakunda cyane kuri MTV. Shalom.